Deka tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose uyu munsi turi tariki 8 ukwezi n'ukwa kabiri umwaka n'2024 sindi ngenye n'undi kumwe na mugenzi wanje Deka Kayiranga ngendi Patrick Maisha ngira ngo muri mu murabibona yuko turi mu kibaya gihuza u Rwanda na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho kuri uyu munsi habyukiye intambara ihanganishije abarwanyi ba M23 ndetse n'abarwanyi ba Fardc ingabo za Republika bose n'abarwanyi ni bari kurwana se bose n'abarwanyi igisirikari ariko n'ubu ngubu bari kurwana nabarwanyi ariko ni leta ihanganye n'abaturage bayo ni leta ihanganye n'abaturage bayo meki ni imirwano yahereye ahagana saa 9 za mu gitondo kugeza amagingo yanga tuvugana nubaracyarasa nubaracyarwana ni navuga ko ari imirwano ishobora kubikurishije twagiye tuza hano twaje hano ubu nibwo wakumva amasasu menshi amaza amarakanya bakaruka gatoya kuva biraje so urumva yuko ni imirwano ishobora kuba buri ruhande rufite icyo rukeneye n'undi rufite icyo rukeneye ya nibyo mu minsi ishize twazaga ngaha ubona hari amabombe menshi ubona ibintu byo kurasa ama izimbunda ntoya bitarimo ariko uyu munsi twabonye ubwo imbunda ntoya kuruta uko twagiye twakumva iki amabombe byane twumvaga bifaru kumbaza BM kumva iki munsi ni amabombe mato mato n'imbunda ntoya cyangwa se ziringaniye zarasaga umva ko abantu bameze nk'abahanganye bari kuri floor bari face to face reka duhere ahagana saa 8 z'urukerera cyangwa se wenda twavuge uko ari za nijoro burya bakibura amasaha menshi kugira ngo butandukane hari n'abajya kuryama ayo majoro nka Mekiyo yazindutse cyangwa yatembereye akunda kuryama manza ari nk'ayo masaha oya iyo yo ni bisanzwe kuryama iyo ryanye saa 3 ko ari nyekare kuri twebwe kubera akazi keshi gahari kubera rimwe na rimwe hari igihe kuko uvuga utuma itonda byuka nkora ikiganiro hari igihe uri ukorekting amakuru ushaka uburyo wakora na fact checking then ugashiduka amasaha ya saa 8 ageze ukicaye ya agana saa 8 rero nibwo M23 ari cyo bita OP ubwo yivuze OP ku musivili twese turaba sivili ya ari cyo bita OP OP ni cyagihe abasirikari bawe ndavuga ba meki tuvuge nk'urugero wenda ufite umutwe w'abarwanyi ingabo uvuze umutwe burya wewe ukwitse umutwe wa kugiza inyeshyamba ntacyo ubwo wa buri ingabo yeso buri guri inyeshyamba ye mfite ingabo sawa ntacyo ubwo ya ubwo abasirikari ba M23 bari kuri OP ni babasirikari baba bari imbere y'abandi bose oya ni OP OP ni uvuga ngo baba barahangwa batarwana hari igihe bajya mu biti hari igihe bajya hejuru y'inzu hari igihe ashobora biterwa n'aho ari urumva yego ashobora kuba aryamye icyo bakora niki abacungana naho umwanzi ari naho aturuka akavuga ati ndabona umwanzi ari kurya yicaye hejuru y'umuceri arangije kurya yinjiye mu kivera avuyemo afashe imbunda ndabona usa nk'umuyobozi iruhande rwe urumva babwiye abasirikari kwitegura bije mu ndake cyangwa bavuyemo baradifasinze bagiye imbere uwo niwe bita umuntu uri kuri OP ubwo rero uri ku burinzi yego bw'imbere ariko bw'imbere so abari kuri OP rero icyo bakoze niki nuko bageze batya bakabona igikundi cy'abasirikari ba FARDC kije gusa numbaze ngo mbese harimo bande gusa bari bambaye imyenda ya FARDC ariko twese mu gitondo ikora communication yayo yavuze ko yatewe ndareka tube shua ariko nkuko twagiye tubivuga kino kibaya kibamo cyabagamo ba FDLR
ndetse ni nyiragongemo FDLR surumva le Fardc ndetse ntekiza ko Fardc tari gupa itakwa advancing ayo nyine bwayo abantu badahari bisimwa yavuze ko ari coalition yego yabateye kugira ngo tubone nuko tubivuga neza coalition ya Kinshasa ni kwavuga yatenye ntuza position zabo iyo bavuze coalition ubwo ni FDLR ihuriro rya yego Burundi SADC babandi bose abantu bazi yego ya muri iryo joro rero nagirumbaza ngombese mu vento yabonye gute kandi ari umwijima nta muri w'amashanyarazi wari bagira amataratara wenda areba iyi mwanza aturuka abeshi bitango night vision night vision ya baba bonye barangije bahamagara ba bose baravuga ati rero nyamaranga turimo turahabona ibintu bidasanzwe abantu badasanzwe bose barabwira batese abantu badasanzwe mucunguze vizuri mwa mwabyumvise ubuse biri kujyamo birabyumva ngo na waruhari kuvuga ko waruhari se wagira ngo ibyo kiganiro waruhari ya buriya ndimo ndagenekereza urimo uravuga ishusho bayitanga on radio image yes ubwo fandarabwira ati mutazame vizuri chunguza vizuri no murebe niba ari aduye cyangwa niba ari bagenzi banyu ariko se bagenzi banyu niba bababwiye ku cyombo akahamagara dabonaini yake sisi tupo hapa tuko ku patrol alafu musitupige masasi sisi sio adui urumva niko aba yari umuntu wabo yego niko yakagombye kuvuga yakagombye kuvuga ati colossine zabo barazizi urumva yakagombye kuvuga ati ni twebwe turahangaha ni mugire kibazo nka bimenyetso cyangwa se terme bakoresha yego terme bakoresha naza n'onde turabivuga mu kinyarwanda tukavuga terme ni namayeri yabo mbese babafite urumva cyangwa se bimenyetso bishobora kuranga mugenzi wawe yego noneho ngiye ko mbitekereza arangije aramubwira ati wacu wakuje bari bamaze kubona uri muri mudu yuko byari bimeze yego bari bamaze kubona bari bamaze kubona ko ari abantu badasanzwe imyenda bambaye ntisanzwe kandi kibazanye ntago ari cyiza imbunda bafite ntizisanzwe gusa bakikiye umupaka uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuri Burundi urumva bagiye begereye umupaka yego noneho bageze hafi y'umupaka wa Kabuhanga bahita bongera bari bahazi bashaka ko bari bafite umugayidi urumva ngira ngo ni nahani nyuma yacu ntabwo ari kure nahanga kuri iki kuri zirusu zingiza uko ngo tuvugana tuteganye na Kanyamahoro yego kandi abateye bavuye Kanyamahoro cyangwa se no hirya inyuma yawo ni hafi yawo ni babanze bareba izi nturusu zingiza izi nturusu zingiza izi ziri hepfo yacu niho banyuze urumva baratambika bamaze gutambika abandi barababona barabihorera buri umusirikare yakwihoreye na urumva ikiba kigiye gukurikira uri butoragurwe nk'utora nk'ishaza cyangwa se ikindi kintu ya bagiye bageze murabona yuko hano ni Kabuhanga urumva aha n'u Rwanda epfo ni Kongo muri metero turimo mirongo ingahe urumva umusizi insina ni mako umusizi yize nturusu ni muri Kongo ni muri Kongo ni ukuvuga ngo rero ikintu cyabayeho niki nuko aba basirikari ba FRDC bagiye bakigera hirya naho byaba byose ashaka kuba bari bafite night vision urumva bahita bongera basubira ku butaka bwa Kongo naho bageze muri eneo mu birindiro bya 2023 bari bamaze kujya mu birindiro bya 2023 noneho barabwira bati babwira abari bari ku burinzi ati mubihorere mwebwe mubahereza inzira binjire muri position yacu binjire muri position yacu ubwo baragenda urumva bagera ahantu bita kuri ruhunda ya mbere kandi ruhunda ya mbere iri mu 2023 bo bari bazi ko bagiye gukora gashya bajye ku musozi wa Nyundo ariya kuri za antene urumva nibagerayo bakubita mbushi M23 bari benshi ubwo ikintu M23 yakoze ikimara kubashyiramo hagati sacyenda urumva isaha yose muri zo movement isaha yose sacyenda nibwo bafunguye umuriro va M23 niyo wafunguriyeho kuko bwo bari bakomeje inzira iberekeza he muri Kanyundo urumva bo bari bagiye ikintu bari bagiye gukora surprise nk'ayo ndiyo kugicwa
ariko wabayoboye ashaka kwa yaba yabajugunye mu mirimo atabizi bo byo byo byose arafite mu guide ikindi nanone uwabayoboye afite ikintu igisirikare akize ku buryo yagiye kunyemereya bakamo kuko babanje no kumubura babanje kumubura kumushakisha baramubura aba FRDC babanje kumubura nuza M23 babanje kubabura barashakisha saa 9 na urumva isaha yose saa 9 nibwo baje kubafatisha bakigenda banyemereye kunyemereye uzi cyari cyo kunyororokanye n'inzoka tu kugenda bihisha umwanzi bagaruka bihisha umwanzi so ikintu cyabayeho niki rero M23 yaje kongera kubafatisha imaze kubafatisha bakwitamo ikibatsi kiki cy'umuriro bw'intambara yatangiriyeho kuva icyo gihe n'uyu munsi tukoze iki kiganiro yego iracyari yego intambara yagiye iraba noneho biza kugera igihe hazaramforo kuko abari bari inyuma bategereje yuko abiriya bakora akazi bakaza kubasanga nabo babuza ahantu banyura no kuvuga ngo ukuntu byari bimeze nkurije uko mbyumva no kubisobanuye aba ba FRDC nabo bafatanyije bava hariya bo bahagize igikundi cy'amashyi y'imbere cyo kigimbere cyari gukora supplies abandi bakaza bahuriza mu hagati M23 urumva ari uburyo ntikiza kubwa bari gukora uburyo bwo kuba bamwe bari kubita imbere abandi bakubitubazana inyuma so urumva rero niko byari bimeze M23 nayo irangije igira gute bakubitiye hagati ubwo babakubitiye hagati bageze hafi ya za ruhunda urumva abandi bahungaga basa nk'abagaruka muri zanzira banyura banyusanga n'ubundi bagasanga aho baciye naho bakabakubita urumva barwanye bararwana noneho babandi b'inyuma baza gushyira ngo bashakishe uburyo batabara iki abasirikari babo gusa urumva yuko uwaguteze gutyo arakumiza arakwica pe urumva kurokoka nicyo kibazo gikomeye kurokoka ni ikibazo taktike za gisirikari rero no kuvuga ngo hari imirambo yabonetse ari myinshi kuko abateze icyo bita ambush yumve turateza ambush yego uyu munsi abantu babyumve neza FRDC na igisigare cyayo no bari bateye yego no uyu akakanya tuvugana impamvu abantu bari kubona amasasu yananiranye ni yihe kuba bigeje saa 9 ku ntambara yatangiye saa 9 ku ntambara yatangiye saa 9 so ikiriwo ngewe nk'umuntu uko nabyumvise kuri tere M23 imbere yayo hari urukuta urumva urukuta na gasozi ka Kanyamahoro siko babyita aravuga ngo ni Kanyamahoro urumva uko wabyita kose ariko na gasozi karimo hagati kari munsi y'ikirunga cya Nyiragongo kariya gasozi karimo imbunda urumva ziri kohereza mu birindiro bya M23 iri ku gasozi kaki kuri turadusozi dutungaye twamabere y'inkumi ako se icyo nibaza ko turadusozi tureture urebye amabere y'inkumi n'udusozi tureture Kanyamahoro irasi bohereza iyo gute barohereza buriya ukurunge nabyumvise n'imbunda iri kurasa no kuvuga ngo urahanga wabonye yuko amasasu ya M23 ni make cyane paraporo urabyumvise urabyumvise nibo babanje mu kubanza ni ukuvuga ngo urumva yuko haje amasasu makeya uko ndi kubitekereza urabona agasozi kari aka Kanyamahoro wenda eurade bireke gutyo turaza kuza gushyiramo amashusho yego ngira ngo urimo urabyumva ari Kanyamahoro hejuru hari utundi dusozi turimo FRDC agasozi kamwe ngako hejuru yako gutya afase kegeranye n'amabere yego kegeranye n'amabere oya hari akabanza nagakurikira amabere yego munsi y'ikirundo urumva yuko M23 iri guturutsa amasasu hangaha noneho FRDC gaturutsa amasasu hangaha ikintu ngendekereza kiri kuba hariya M23 uri kubona yuko ntago yitaye kurwana cyane urumva ahubwo imirambo iri hano hagati ahantu barasi iki aba FRDC FRDC iri gucunga n'uburyo yajya kuzana kajorite zabo n'imirambo n'imirambo karuta amwe ntiyamaze gupfa
ko niba byahere saa 9 yes urumva ubwo nokuvuga ngo babandi abarokotse birutse M23 ifunge igikuta cyuko abinyuma bataza kuza gufata iki imirambo na majority urumva niho hahandi uri kujya kumva ukumva FRDC raje ikarasa yamara kurasa no kugira ngo ikange mu 23 nimara gukangika igende ijye gufata iki imirambo uvuga ngo namasasa ari kugenda abahurabona ubu dukoze ikiganiro cy'abantu barimo barabyumva uri kujya gucyo kabyumva ubu barimo barabyumva ukaraga tubiraciceka wongera ubyumve gucyo gucyo noneho no kuvuga ngo emufetura nayo ikareba ikavuga iti ntago iyo mirambo muyikuraho ngaho yego yarangiza nayo ikababuza kugira gute ikabarasa kugira ngo ibabuze kugira gute kwegera iki ya majority n'imirambo kubera ko majority n'imirambo ni kimwe mu bintu by'ingenzi mu rugamba cyane igihe umuntu agutwaye majority zawe n'imirambo abagutwaye n'amakuru yose n'amakuru abayatwaye urumva rero 23 tugomba kurinda ayo makuru yego ariko nanone tekeza majority wa saa 9 saa 10 saa 11 nta kiriho none ahangaha akaba ari kuvirirana harimo abashobora kubaho kubera ko yahambiriwe band kubera ko yagize gute kubera ko mugenzi we yamufashije urumva ariko ikigaragara cyo harimo n'ubwo bamaze kurangira yego ariko nanone hakabamo imbaraga ariko nako intambara irakomeye irakomeye cyane irakomeye cyane kuko girawo nibwo bwa mbere muri izi ntambara abaye intambara itinzi here mu rukerere kageza amasaha igihe zagiye zibaho kuri nyundo na bizuru kuri nyundo na bizuru ariko hano hano ariko mu minsi ishize ntago byigeze bigenda gutya ukuyemo ya mezi ya nyundo na bizuru mu kwezi kwa kabiri yego urumva naye hanyuma wenda tugira ngo turashatanga update ya tugiye kuri analysis y'iki kibashya nyine nicyo nicyo nari nkiri kuvuga no kuvuga ngo rero M23 mu mirwanire yayo ndi kumva iyo iri kurasa gake cyane kuruta iki kuruta nk'amabombe FRDC ateni FRDC yego ya urumva rero ikiriho bashobora kuba batarahabwa order na mwenyewe kuvuga ati mukubite ngo mwenyewe ninde ni afande make uyoboye urugamba ngo ni afande make yego urumva kuko uburyo nge nabyumvise nk'umuntu umenyereye kumva amasasu n'urugamba umenyereye urugamba kuko yakwirumye amakuru no mugamba yego nk'umuntu umenyereye urugamba nago M23 ishaka gukomeza ahubwo FRDC nishaka kujya kugira gute kwevakiwa kimwe n'uko ishaka nayo gukomeza FRDC yego FRDC nishaka gushaka gukomeza iki kintu rero icyo biza kuza guha kandi urimo urabyumva njye kubyumva nuvuga ngo ahangaha hano FRDC gushaka gukomeza M23 ikagira gute igafunga iri muri defensive yego iri muri defensive FRDC offensive M23 defensive urumva so ikintu kiri hariya nyuma y'imirambo rero na majority haraza kubaho kuko ikintu kiza gukurikiraho ni ikiyere nuvuga ngo FRDC nikomeza guhatiriza gukomeza urumva M23 irafata umwanzuro kugira gute nayo yo irakomeza noneho nibwo tuza kuza kubona imbaraga zirahangaha cyane cyane kuko FRDC iremera rwanda no kugira gute no gukufita imbaraga urumva muri hafite yego nubwo tutarumiza M23 ngo twumve ko zimeshi wenda ikindi nanone no kuvuga ngo ubwo twazaga mbere bitandukanye n'ubu ngubu bariyongereye abayifarideseurabona mbere tuza twabwiraga abantu ubuka tugera kuri bone ya 18 yego twabwiraga abantu ko ariho FRDC yari iteganye natwe icyo gihe benda bakwegera ntuzakirimanyoka uyu munsi wa none FRDC kiba cyose isa nk'aho uvuye za kate za antene ukaza kirimanyoka ukagera kwa mahoro rivuga komeza kugera Kanyamahoro FRDC yarageze urumva ko ni benshi cyane so ikintu kiriho rero ni iki hano hari urukuta rukomeye M23 ishobora kubiri kwiga uburyo ya rusenya nuvuga ngo rukuta rushobora kuzasenywa cyangwa se rugakomera rubyaye ibindi ariko nanone tunabwira abantu yuko M23 isa nkaho yasubiye inyuma gato bitewe na cya gihe cya banyakenya cya yase ubwo bababwiraga yuko bagomba kuva hano Kanyamahura noneho na FRDC igera inyuma bo bakagira gute bakahakambika nyuma yo kuhava rero FRDC yabibye umugono iyo yamenye yuko abanyakenya bagiye kuhava ibimenya mbere abarijya gukaba kuri Kanyamahoro M23 nta nubwo bari kure cyane baregeranye kuko weda nuko tudafite kamera ngo ikurure ni muri metero 800
ni metero 800 kuri hagati y'umwe n'undi urumva uko barasaba umwe asaba undi tabi undi akagira gutanga ugaterega ni ntambara nyine ntacyo dupfa ni politique ni politique urumva so ikintu kiri horo niki no kuvuga ngo FARDC uko namaze kubivuga nikomeza guhatereza kukomeza turabona ibindi bindi turabona ibindi bindi hanyuma mayi iki kintu njya nibaza tugibaze wenda urabona intambara iri kubera muri iki kibaya intambara iri kuba muri iki kibaya nyuma y'indi ntambara ku munsi wejo yari iri mu mujyi wa Sake ndetse FARDC yarasohotse mu mujyi wa Sake ikagenda wazarendo n'abamedecine ndetse bamedecine bo ntiborohewe kwa abazungu umwe yabiguyemo abandi barakomereka umwe muri bari abazungu yarapfuye abatanzania nuko byagenze yego Tanzania yo imaze no gupfusha kuko n'icyumweru kindi nabwo yarapfushije n'iki cyumweru nacyo yapfushije urumva yuko nayo ntago yorohewe South Africa niyo bakinyi mutwe yabonye bikomeye ibigiye gatoya mu mashe iri yizubwenge sha nuvuga ngo nyuma y'icyo gihe tuvuge ko uyu munsi wa none FARDC iri kujenga yagenzura ukuta mibambiro aho ivuga iti ntago imbere tuzahanyura byateye niho navuze mvuga ati turi adufa utunga ibajyanye yose ati turi tuzakora iki so noneho uyu munsi hano muri iki kibaya ni kibaya nava ko kimaze igihe kinini gisa nkaho cyane ni M23 cyangwa se itarafata umwanzuro wo kugira gute kukirwanira mayi iki kibaya rukuta ruri muri iki kibaya n'urukuta ruri Sake n'urukuta rugaragaza imbaraga nke za M23 rugaragaza iki abantu bashobora kwitega iki kuri cyute zacu za bingwa niyo Steve ngiye kubivuga gutya nge sinjya mbeshe urumva M23 byakosa yakoze ryo gusubira inyuma niryo riri kwigaruka ni ngaruka muva icyo bise ira sizifaya yego urumva urabona turi Sake ahantu bita Kalenga urumva ahantu bita kurugi ukase umuhanda ukamanuka hasi ahantu bita za kingi hari ahantu hafi ya za tonane hari ya ni kuri tonane numva ngo niyo habagendiriya FDLR abarundi baje FDLR ababwiye ati muze tubereke uburyo tuzacungana na M23 wahangaha nigera no muri Sake ntabwo izagira gute izatindamo kuko uburyo imiterere yaho imeze numva ngo Sake ni ruguririye Kalenga ni hano urumva numva ngo M23 yashize imbaraga mu mihanda ya za Kabati iramanuka ijya za Kimoka urumva ariko ku ruhande hari ubwo ku ruhande ni ahantu hegereye Virunga Park ariko nanone akaba ari mu marembo ya Sake urumva uturutse ku Kirunga urumva so ari ya rero za tonane FDLR irahazi bihagije yabwiye Kinshasa arababwira iti mwebwe mutureke mutuhereze ibikoresho urabyibuka niho mu minsi ishize aherutse kugwa abarundi benshi na FDLR bagera muri 200 na imirambo 200 na udashyizemo kajorite urumva yari silence operation yakoze yego ni ukuvuga ngo rero hariya kuntu ibintu bimeze hariya ari umusozi witwa reka ndebe ari umusozi witwa kankurebe banagiye nandika ahantu kugira ngo ntibagirwe ntabwo ariko wabifata mu mutwe waruvuze kuri icyo kintu cya sizifaya mugando yoke mugando hari umusozi witwa mugando abarundi baragiye barawiga ako gace barakiga bafatanya na FDLR ingabo z'u Burundi baragenda barakabari mugando ibikoresho birava inyuma noneho hasigayemo nk'agahora M23 ikimara kugera Isake ejo kasigayemo nk'agahora ku buryo niyo bareba nayo bari kuha barasira bakareka b'imbere bakaturuka inyuma bakabasira hehe muri ako gahora urumva ako gahora rero iyo ukaza gufatanya na ziriya ndege M23 yikengeye kugira ngo ife muri Sake isubire inyuma iyo ako gahora kaza gufatanya n'iyo ndege kuko ako gahora kagombaga kujya mu bubambiro kagasanga abasirikare ba FARDC cyangwa nako kakakujya kakagaruka mu rubavu rwa ngo harabagomba kuva mibambiro bazo barase M23 n'abandi bagaca mu rubavu ako gahora noneho bagaturuka mutsi mu mbavu
zasake kandi ni bibi ibyari kuba bibi bizo ndege zikaturuka hehe ejuru M23 rero nabona abanyabwenge ku rugamba bararebye ravuga batese niba hiryiriya byananiranye bari kurwana bakaba bananiwe kubatsinsura ngo birukanke biragenda ute icyo bakozeho ni iki babaye nk'abasubira inyuma kubera ko n'indege zari zimaze kuba nyinshi urumva muke nako amabomba amaze kuba menshi y'indege mu kirere na efa na aterari urumva basa nk'abasubira inyuma muri ya misozi buri misozi iroroha kwirwa no kuruta mu kibaya urumva so nicyo kibazo kiri hehe cyo kuba M23 yavuye muri saki abishe bavuga ko yananiwe ndetse no ku social media arimo bavuga ko ngo yagufushije abantu benshi ariko ubundi gupfusha abantu ku rugamba ngirano nibisanzwe ku rugamba niba byaranabaye nibisanzwe ntaga abantu barasama mashaka yego gusa wenda abantu benshi bakunze gutungurwa bumvise ko M23 yatakaje kubera ko bumva makuru yuko FARDC yuzinze kugeza uyu munsi sinavuga ko kuko na evidence igaragara na evidence igaragara bivuga kuri M23 nta evidence na evidence igaragara kuko nabahanga mu kugira gute mu kwevakiwa imirambo yabo ntiwanabimenya urumva so reka tugaruke rero aho ngaho nisake hari icyo M23 yakoze cyiza gihereza avantage rero ni iki imisozi yose ni yifi kuba nubundi riheje mu misozi yasanze nubundi sake ntakimariye byanze bikunze iracyari hejuru ya FRDS kuko yashira imbunda hejuru yarasa mugunga yashira imbunda hejuru yarasa mu bambiro yashira imbunda hejuru yarasa muri goma ikivu baragikontrolinga bari kumuremure na shasha urumva so ikintu kiriho rero no kuvuga ngo hariya ubwo turi gusasengura intambara hariya niryo turufu M23 ibarushisha rimwe ari nayo mpamvu iri kujya bafata ikabiruka sikabakura muri sake bakiruka wenda bagakoresha indege ejo bakagaruka ariko babonye imbundi rasa indege imwe muri karagace fini umujyi wa goma burangiye yego urumva so reka tugaruke kuri iki kibaya rero aha turi iki kibaya nacyo bwa burangare burimo gukura byibuka yuko M23 yari yageze hafi ya zirantene zo mu munike aho basizaga ikibanza papa yagombaga kwakirira iki kwakirirwa urumva bari mu marembo ya goma FRDC yari yirukanze barangije baratanga bajya kwemera ibiganiro batasinye batasubira inyuma urumva na kibumbu wabonaga yuko basaga nk'aho bayivuyemo kongi yirirwa ibaregati baragarukamo bakaza bambaye civili n'iki byose wenda ibyo byaratambutse ariko imbaraga ziri hano reka dusasengura intambara imbaraga ziri muri iki kibaya ni mu marembo y'umujyi wa goma umujyi wa goma udafite icyo usigaranye urumva kuko sake imisozi yose za mushaki za karuba yavuga ko imihanda yose ijya mu mujyi wa goma supplying ibyo kurya yego ntaho yabaye kajorete ntigikora no kuvuga ngo yose yabaye prematire urumva no ugafata iki kibaye buriya niyo nkingi ikomeye ya goma kino kibaye kikibaye gute rero impamvu ni iyiye ni milometero bike milometero nka 18 uvuye mujyi wa goma urumva mu birometero 18 rero iyo tubara 18 duhera hasi mu birere ariko wagera no mu nigero guri kibuga cy'indege ni birometero nka 13 ibice cyane urumva numva ngo byanze bikunze nkuko Bemba yavuze ngo ntabwo goma izafatwa cyangwa amuyaya numva ngo ahantu basigaje gushyira imbaraga cyane naha kuko nuzaba ari ahangaha baramubwira bati wibeshye barenge kilometero imwe n'isasu zarindwi urabona uko bimeze intambara kuri aho kwiteye yaba bari gufasha nk'abarundi bo bashobora kuzaruzinga bakagenda sadek ushobora kuzaruzinga ikagenda mu kimwaro cyinshi ariko nka FDLR nta yandi mahitamo ifite ni kupfana kwambana ikindi FRDC nk'uko bivuga bamubwiye bati nturamukurenzaho ntugiye no mu mujyi wa goma subanga intambara ubona ko iri hano muri iki kibaya izaba ari intambara ya nyuma ya urumva ni finale ubundi ikibaya ni kibaya cya sake na sake ubwayo ni n'ikibaya kimwe rega ni ikibaya kimwe buriya hanyuma si cyo nibaza ako kantu wavuze kabamo FDL na kakozwemo communication na FDL na se n'abarundi imbere tuzagashobora ite ya no kuvuga ngo uyu munsi uburyo
M23 ishobora gushobora kari agace mu controllinga izo ndege cyangwa se nizo drone no kuvuga ngo drone zo ziva Kavumu ariko urebye neza usanga ibikoresho byose bituruka mu mujyi wa Goma bituruka mu mujyi wa Goma kandi nawe indege zigwa kuko nubwo bavuga ngo M23 zi mu mujyi wa Goma indege ziracyaza nta ndege nimwe irabuza kugwa yego ariko no kuvuga ngo mu mujyi wa Goma urakeneye kuri M23 bitewe nuko ahanga barimo barawumia biteni kibuga cy'indege urumva izo skoyi niho zigwa murya skoyi yajya kuva Kavumu wamaze ubu ngubu nonanga tuvuganye ngo skoyi iturutse igoma ngo iturutse na Kavumu ntago bihuye pe mu masegonda bikugezewe ariko iturutse Kavumu wabonye wamaze kwisha muri urya mukoke nundi yamaze kwisha muri urya mukoke nundi yamaze kwisha hariya ikazifata iki ubusa so n'abasirikare rigabaza ni hari abagwa kuzajya kuva Bukavu aza kuza kurwana hanga byamutwara imbaraga nyinshi ku buryo gupfa ku kutsinsura umwanzi wabo byaba bigoranye yego yego je ndumva ari byo na kubazo kuri iki kibaya ya reka ndatugumya tubibabwira ya reka nongereho update ya muri kare gace ka Sac no kuvuga ngo nubundi none ahangaha mukanya bahose barwanira kwa Madimba bashaka gukurikira M23 kugira ngo bayikure na hariya hafi gusa ba mukurwana kwabo harimo na sharing za atirari urumva izo sharing rero zose ziri kwerekeza mu birindiro bya M23 ko nayo ikubasubiza nayo ikubasubiza amabombe urumva rero ni gutse ibintu bimeze yego ni gutse ibintu bimeze so uyu munsi ni yo situation ihari tuganiye ku kibaya tuganiriye isake tuganiriye turacyana komeza no kubabwira kuko hano dushaka kujya kondo tukabona ya birahindutse kuko natubwira ko M23 iracyari hanganye na Fardc ikiri hano ifite indake ifite n'ibyo byose kuri Kanyamahoro ushaka kubona ukabona wenda Fardc isubiye inyuma cyangwa se isubije inyuma M23 so amakuru aracyahari intambara iracyakomeje iri byo yes awa pishana birakaze mana awo se bimeze gute kwa Madimba n'ubu baracyarwana ninde ufite imbaraga se ndabona nabaza ngo ibyo nzi nka mwarimu FRDC M23 ubwo uvuze ngo reka ubwo ni M23 wa nyine sandaza kukubwira mechi urumva mukanya nibwo narivuze ko mukanya rwo barwaniraga kwa Madimba ariko uyu iyi mboni yacu tubwiye yuko ubu ngubu rurambikanya ngo kwa Madimba niho bari kurwanira cyari kurwana so kuko kwa Madimba FDC nihagera irabibonye ubuhumekero kuko waba uri kwa Madimba isake ni hariye ni mukura ya mazu urumva so icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi ari nako ugana iduka Samsung 250 aho uri busange telefone za iPhone telefone za Samsung za frigo urasanga za amateleviziyo n'ayandi ya rutura urasanga ibikoresho bitandukanye bya elektronike wifuza kurangura cyangwa kugura telefone cyangwa n'ibindi mu byukuri wabasanga ku mashami yabo aherereye hariya mu mujyi wa Kigali ni muri City Tower mu muryango wa 18 naho imusanze ukatujya muri gare ya Musanze mu Giporoso ni kumando jya kabe za muri feruja aho hafi naho hari ya kugisimenti ni kumo ni iruhande rwa Equity Bank ukeneye rero kurangura cyangwa se kugura mu byukuri wabahamagara kuri nimero zikurikira ese nawe waguriye muri Samsung byose ntago ndagurira nagura gurira yo kandi bampa promosi kwiharira
azame promotion nta munyamakuru ugomba kugura ya azaza ni ubuntu nanye nzaje ndigomba mbaririmba huko yekeye mu cyawe ya ukeneye rero kubahamagara kuri telefone ni 0788 631 691 ari nitwasoza Samusanye ni telefone zero gose niba iyo nyamuneka na iPhone byose reka dushimire Erad wari kuri kamera reka dushimire Erad wari kuri kamera asigaye rero ejo nibyongera tuzagaruka turahari ahubwo se turataha ariko nanone niba ushaka kudutera inkunga urabona kugera hanga ni essence kugera gute n'iki byose rwose aho uri hose ukushoboye inkunga bwiza TV yego inkunga bingwa news yes uzabona witeye inkunga uzabona amakuru ikindi kindi bajye bamenya ko twe dukorera ibinyamakuru bikora ubuvugizi yego turi ijwi ry'abantu babaye bafite ibibazo nabandi benshi cyane so ibyo tuvuze barabyumvise ya amaro y'Imana rero hakomeza kubana namwe mu gikomeza mugira ibihe byiza